Nongeye kubasuhuza rero abakurikiye Clarisse TV Official. Uyu ni wa mwanya watwige gusuka aho twigira ibisuko byose duhereye hasi tugenda tuzamuka kugeza tumenye gusuka. Nkuko muri kubibona rero ahangaha ni hahandi tuba turi kwigishiriza, ariko tugomba kuba twegereje ibikoresho byose tugomba kuba turi bukenere kugira ngo tutaza kuza gutangira umukiriya bikaba ngombwa yuko dusubira gushaka ibikoresho. Aka kanya rero dore ibikoresho byose twabiyegereje. Aka kanya ubu ngubu dufite ka gasokozo tugomba gucisha umurongo kugira ngo umusatsi w'umukiriya uze kuza kuba umeze neza, harimo imirongo myiza, nibwo bwiza bw'urunwe. Ahangaha rero dufite nabwo cya gisokozo n'ubundi dukoresha turambura umusatsi w'umukiriya kugira ngo tuze kubona uko ducamo umurongo umusatsi urambutse. Ahangaha rero n'ubundi turongeye tugize umukasi, n'ubundi uyu mukasi ntabwo ugomba kubura kuko tugomba kuba tuwufite igihe cyose. Nyaboneka nta musutsi ugomba kubaho atiyegereje ibikoresho byose, kuko ntabwo wajya gusuka umukiriya ngo umubwire ngo yizanire umukasi. Uyu mukasi rero turawitabaza mu bintu byinshi byinshi. Nimuza kuri Twige Gusuka, mukaza kwa Clarisse TV Official kwiga gusuka, ibyo byose muzabihasanga. Ahangaha rero n'ubundi aka ni ka karoso mpora mbabwira kagomba gusukura agasokozo ko gukoresha, kuko ntabwo umukiriya azaza yameshe mu mutwe nurangiza ngo umukoreshe agasokozo gasa nabi. Ahangaha ni hahandi duhita dutangira kugakoresha kugira ngo dukuremo n'utwanda twose twakagombye kuba twagiyemo, tukabanza gusukura agasokozo. Muri kubibona kugira ngo umukiriya wacu ataza gutahana umwanda mu mutwe. Niba umukiriya yaje kumesa mu mutwe, nta mpamvu zo kugira ngo noneho aze gutaha imyanda yiyongereyemo kandi yatanze amafaranga yo gufura mu mutwe. Ahangaha naho kandi muri kubona urudodo, nta musotsi ugomba kuba hadafite urudodo, kuko urudodo ruboneka mu bintu byinshi. Yego rurasuka, ariko rukenerwa mu bintu byinshi cyane, niyo mpamvu tugomba kuba turwitegura. Nyaboneka mu gikapu cyawe wowe musotsi ugomba kuba ufite ibikoresho byose. Iyi ngiyi nayo Nigeri dukunda gukoresha. Hari igihe usanga umuntu afite agasatsi gake akadafatika, ukitabaza jeli zirimo ubwoko bwose bwinshi, ariko ahangaha jyewe mfite iyi ngiyi niyo niteguranye kuza gukoresha ku mukiriya wanjye igihe runaka ndi busange adafite umusatsi mwinshi, ndaza kwitabaza jeli kugira ngo urumwere rukunde rujye. Ahangaha rero n'umundi muri kuhabona koroshi, nacyo ni igikoresho buri muntu uwo ari wese agomba kuba afite. Iyi koroshi ikunda gukora mu maplante, igakunda gukora ni mu bintu byinshi cyane, mu kuretusha direde n'ibintu byinshi. Iyi ni isuka butterfly, ni isuka amatwiste. Rero iyi ngiyi ntabwo ugomba kuyibura mu ishakoshi yawe wowe muntu wahisemo kuza gukora ibya saro, haba kudefiriza, haba gusokoza, byose habonekamo iyi koroshi, ntabwo ugomba kuyizika. Kandi ikindi cya kabiri, dore aka ngaka ni agatiro. Nyaboneka tugomba gusa neza, aka niko nakoresheje kugira ngo mbesa gutya, nagasize ku ngohe niko konyine nakoresheje, ariko murabona ko n'ubundi ndakeye. Aka ni akarabero nako nakoresheje nkoresha ku munwa, murabona ko n'ubundi umunwa wanjye nawo umeze neza, ntabwo ukabije. Uyu munsi niyo makeup nahisemo gukoresha kugira ngo nse neza uyu munsi, mwe mumva nameze gutya. Rero aka kanya tugiye gusuka, ariko n'ubundi dufite ubwoko bwinshi bw'ama menshi nk'uko muri kububona. Nkuko nabibabwiye rero, uyu munsi twahisemo gukoresha kodirede ariyo y'iyi ngiyi. Ibisuko tugiye gusuka, ariko umukiriya wacu iyi ngiyi murabona ifite ibara rya rimwe kuri 900, ni ibara rijya gusa n'umutuku nk'uko muri kubibona, ni rouge bordeaux. Ariko umukiriya wacu ntabwo ari ryo bara yahisemo. Uyu munsi umukiriya wacu yahisemo gukoresha kodirede z'umukara. Aka kanya rero nizo tugiye gukoresha, ngaho nimukurikire uko tugiye gutangira gusuka iyi modeli dukoresheje fodrede. Iyi modeli tugiye gusuka nk'uko muri kuyibona hano kuri ekara ukuntu iteye, ni fodrede ariko idashwanyaguje. None rero ubu ngubu uko tuyitangira, umuntu arabanza agasuka ibituta, ariko kandi agasuka ibituta biri ku murongo
kugira ngo inweri ze zibe nazo zisa neza ni ugushyiramo imirongo ikeye wirinda gushyiramo agatuta ukomeza ku mubiri cyane kuko ubuteganya ko uri buze kuza kunyuzamo kroshi rero iyo gakomeye cyane ukanyuzamo kroshi umuntu arababara kandi ubugomba koroshya igituta muri kubibona ubugomba koroshya igituta kugira ngo umukiriya wawe najya guhambura bitazamugora wirinda gukomeza cyane kugira ngo kitazagorana guhambura cyangwa wanyuzamo kroshi umukiriya wawe akababara reka dushyiremo undi murongo wa kabiri umurongo wa kabiri ucya neza cyane kurenza uwo hasi wa mbere kuko uwo hasi haba harimo n'udusatsi twinshi two mu irugu twatundi tujya ha amazi tuba twacikaguritse no kwango muri zinweri umukiriya wawe ashaka kugusaba inweri zegeranye uwanjye wende yasabye zitandukanye ni ukuvuga ngo wowe uzagendera kuri gahunda y'umukiriya ntabwo uzagendera kuri gahunda yanjye kuko ni ukuvuga ngo njyewe niba ndi kwigisha nshobora kwigishiriza ku nweri nini cyangwa se ntigishiriza ku nweri ntoya we uzagendera ku mabwiriza umukiriya azaba yaguhaye nkuko muri kubibona rero hano hari amarasta atandukanye buri muntu wese buri mukiriya wese iyaje aza agize ibyo ashima hari umuntu uza agashobora kuba yashima iri rasta murimo muraribona ni rasta naryo ntabwo umuntu atanyaguza fodrede nkuko muri kubibona ndaza kubereka ukuntu barisuka hari nuzaza agusaba iringiri rikoze mu muteja rero no kuvuga ngo cyangwa akagusaba nirindi riri mu nyabutatu rero no kuvuga ngo buri mukiriya aza uko ashaka kuko hari ibyo aba yarakuyeho ashaka gukura hiri rimeze nk'umuteja ubutaha akazaza hari ndashaka rero ni ukuvuga ngo aka kanya n'ubundi tugiye kubereka ese iringiri turisuka gute ese uyu muteja wo waba umuteja kandi ukaba na fodrede imeze gutya gute ngaho nimukurikire ni ukuvuga ngo urabona iyi fodrede ukuntu imeze mwayibonye iyi fodrede ukuntu imeze urayifata ukayicomeka ukoresheje kurushi urayifata ugacomekamo ugafunga kroshi ugakurura gake wibuke ko uba wabanje gusuka igituta ariko kandi kidakomeye wabanye uko mbigenje buri muntu wese afite uko abigenza kugira ngo ajye gutangira ibyo agiye gukora nanone hari agafodrede na nashyize ku ruhande ko kugira ngo nze kongera gukoresha nako ngiye kukanyuzamo
wakabonye aka gafodrede gato rero tuba dushyizemo kagomba kuba gasumba wa musatsi w'umukiriye kuko no kuvuga ngo karamutse umusatsi uramutse ari muremure wasuka umusatsi ukaza gusaguka rero no kuvuga ngo ugomba gukora agafodrede gasumba umusatsi rero tugiye kuzunguza ko nkuko bisanzwe ntabwo wakora iri rasta utazi kuzunguza ha marasta gusuka marasta asanzwe aya ngazungujeho wabonye ko tuzunguzaho wabibonye wirinda kugeza hasi cyane kugira ngo umukiriya wawe ataza kuza kubabara hanyuma nkuko nabibabwiye tugiye gusuka irasta rimeze nk'iri ngiri rero no kuvuga ngo tugiye gutangira gukaraga rya rasta uyu munsi twahisemo kurisuka tujyana iburyo ni nayo mpamvu mu gusuka kwa bugomba kumenya indyo ni moso uyu munsi njye nahisemo gukoresha indyo ubwo bayo utazi indyo ube wihanganye ho gatoya uri kubibona no kuvuga ngo ugenda winjiza mu rugingo na fodrede zigiye zigira urugingo rero no kwanga yukaraga ugenda ushyira muri buri rugingo uri kubibona uri kubibona twagiye wabonye ko wa musatsi washizemo hasigara fodrede yonyine ushobora gupfundikira ushaka ushobora gusuka ya fodrede nayo kakarinda karangira urabona njye nahisemo kukarangiza ariko wewe bitewe n'impamvu zawe bwite ushobora no kugacimburira ruguru ikingenzi nuko umusatsi w'umukiriya uba wamaze kugira gute gushiramo nange rero karashize noneho ngeze ngiye kuhapfundikira dore cya gisuko cyiza wajya gutekereza ahantu wazamenyera kugisuka ariko Clarisse arahari kugufasha karibu muri Right Salon tukwigisha iri rero ni rya rasta nkuko nabibabwiraga murabona iri ngiri bimeze kimwe mwabibonye rero no kuvuga ngo noneho ngiye kubereka uburyo ushobora gusuka ariko ukoresheje umuteja nubundi ni ya fodrede nubundi twifashisha urabona ni fodrede itaba bashwanyaguje nubundi rero no kwifashisha kakameshi kacu twa dufite ku ruhande ko kugira ngo kadufashe buri muntu ashobora kubikora uko ashaka kandi byose bigafatanya kutuzanira ibyiza nge noneho hano ngiye gucomeka uri kubibona mbere twari twabanje gucomekamo ariko byose ni bimwe nta kibazo na kimwe bifite nubundi tugiye gushyiramo ya kroshi wabibonye wabonye wa musatsi ahantu uri kugera n'akamenshi ahantu kari kugera ugomba kwiyeranja ku buryo akamenshi kaza kuza kuruta akamenshi kaza kuza kuruta umusatsi rero no kubanga uyu musatsi ni muremure ndi kwibaza n'insuku umuteja muremure kandi umukiriya wanjye yaje adashaka umuteja muremure byagenda gute iri foke urongera ugafata rwa wa musatsi we ukongera ukawunyuzamo ukawuhina urabona ko hano wa musatsi ubaye mugufi bibaye ngombwa ko umukiriya wacu ashaka agateja kagufi n'ubundi urongera ugacishamo nanone wa musatsi urakomeza ukazunguza umukiriya wawe niba yagusabye akameze nk'umuteja urakomeza ukazunguza uharanira ko ahari umusatsi hashiraho
ni ukuvuga ngo urabona nk'aka ngaka gashizemo ariko gashizemo umusatsi w'umukire haracyarimo udutwe duto dutoya nuko ngo urongera ugafata kandi ga ford red Nkuko muri kubibona rero umukiriya wacu twebwe dusabye umuteja ugereze hano none tujye guhita dukuraho akantu gatoya tugapfundikisha wirinda gupfundikaho ikintu gupfundikisha ikintu kinini kugira ngo kitaza kuza kubyimba uri kubibona urabona uyu ngo ni umuteja unanutse twashyizeho agateja kananutse bitewe n'ibyo umukiriya yakuzaniye kuko hari ushobora kukuzanira akakuzanira ari agateja kananutse gutyo undi yajya kukuzanira akakuzanira ari umuteja ubyibushye gutyo wareba hasi ukaje ubona rubyibushye nkurunguru cyangwa se wareba urabona n'izi nwe ubwazo ntago zingana hano urabona akangaka ni gatoya akangaka ni kanini rero no kuvuga ngo ugomba kubahiriza amabwiriza y'umukiriya wawe yaguhaye ukamusuka ibyo ashaka nyaboneka atazakuzanira utuntu dutoya ukamusuka ibintu binini bibyibushye ugasanga araguhambuje ukavuga wenda ngo ni umukiriya urushya n'umukiriya ugira gute ahubwo ari wowe utabanje kwitegereza neza ngo urebe ngo ese ibyo yampaye birabyibushye ese ibyo yampaye birananutse ese mbese byose ukabanza ukabigenzura kugira ngo bikunde bigende neza nkuko mimenyereye rero aha ni kuri gahunda ya twibwe gusuka kuri Clarisse TV official aho twaberekaga aya marasta mwari musanzwe muyabona ariko mutazi ngo yasuka gute uyu munsi rero nabashyize igorora nayaberetse naho ubutaha rero mwari kumwe na Clarisse TV official kuri gahunda yo kwiga gusuka murakoze bye.